nkimara kuvuka ababyeyi banjye babagira inama yo kunyica ngo ntacyo nzamara ubwo nyangana amakuru ni meza usibye ko wenda bitagenda neza mu buzima busanzwe nsanzwe nshakisha no kurwana nabyo ari kurebye ntago babigenda neza nkitangira kumenya ubwenge rero nisanze meze gutya mfite ubuzima bw'ubumuga byajyaga binantera ipfunwe cyane nzemera mvunike ariko noneho nigire ntagiye kwigwa ngora abantu Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe nyuzwe n'ubushuti bwo mwijuru nisunze umukiza ukomeye ngizihirwe mbonye umunezero nisunze umukiza ukomeye niseguye amaboko yawe yesu sigitinya nisunze umukiza ukomeye niseguye amaboko yawe yesu sigitinya nisunze umukiza ukomeye nezezwa nuko Yesu anyobora nisunze umukiza ukomeye sinkiyoberwa inzira nyura bona njye nitwa Ntawurivuze Alphonse Ntawurivuze Alphonse amakuru bimeze bite amakuru ni meza usibye ko wenda bitagenda neza ijana ku ijana kubera icyorezo cya corona yesi duhuriye ahangaha muri iyi mihanda hano bise ngo rugende y'igitaka ubundi ure kuva uri kujya yuko mbona afite igare gutya bimeze bite ubundi mu buzima busanzwe nsanzwe nshakisha nabona wenda hari ukuntu mfatishije nki nirwanaho mu buhinzi buhoro buhoro mu buhinzi urahinga no kurwana nabyo ari kurebye ntago babigenda neza ubwo wenda nawe mbonyemo nkako kazamuka mwe kintoryi cyangwa tubiri cyangwa dutatu ubwo nkareba ukuntu nagera mu isoko ikabuga ikarenge ikabuga hose ngenda ngerayo mu buryo bwo gushakisha imibereho urumva ntago biba byoroshye cyane mu buryo runaka umuntu yashobora kuba kubona gutya n'amaso rero ubundi wese afite amatsiko iri gare gutya uritwara gute ko tusanze rifite gutya niba ari ryawe cyangwa se ari umuntu rifashije simbizi yena nabiraza kudusobanura ariko tubaza tumenye iri gare uritwara gute iri gare ni ryanjye rimfasha mu buzima busanzwe yego ndetse ku buryo numva ndamutse ndibuze mu buzima wawe buze byinshi hari byinshi byabihungabanye kuri njye uburyo nabagaho ntabwo bwaba bugikomeje bwagerageza kugabanuka kubera ko nabambuze igikoresho kindwanaho ntabwo nava ikarenge ngo nzengere hano ikabuga ndi n'amaguru mfite niyo mizigo ntabwo byashoboka ubusanzwe yenda tuse nk'aho twinjira kuri wowe nyirizina ufite imyaka ingahe wavukiye hehe ubundi mvukira mu murenge wa karenge akarere ni Rwamagana ubundi ubwo nyine kubera ubuzima buba bwarayobeye umuntu muri kwa gushakisha kugoranye ubu mfite imyaka ndumva ari 30 ndi umuhungu w'inani karindwi ubuse inani karindwi imyaka 30 uri kuyirenza ndi kuyirenzaho gakeye nuko rero wavutse gute wavutse mu buhe buzima murashaka kureba ubona ubumuga afite uyu munsi akibaza niko wavutse umeze cyangwa ni ibintu byaje nyuma wavutse mu buhe buryo ubundi njye nkijya kumenya ubwenge ubundi umwana amenya ubwenge afite imyaka ndumva ari nk'umunani itanu gutyo umunani kusubiza yego nkitangira kumenya ubwenge rero nisanze meze gutya mfite ubuzima bw'ubumuga ubwo noneho rero nyine ababyeyi banganiza ko ariko navutse ndetse n'abaturanyi nabo bakabimbwira bakavuga ati ni gutyo twakubonye ubwo rero nanjye ndabyakira maze kubyakira ndavuga nta kundi nabigenza
aho kugira ngo nzajye kubongamira abantu mbasaba ngira nti nicara mu muhanda ngo nimumpe kandi wenda nabo hari ukuntu biba byababaje nta kintu bafite ndabwinekanirwane kuko nshoboye uko Imana izamfasha niko bizagenda ubwo nkomeza kujya mvuga nti reka nzi ndebe ukuntu byamera ababyeyi ndagerageza mbaka akantu k'ubutaka buhoro kujya ukajya gafasha ku kamfasha mu buzima yego ubwo baragerageza cyukora umusaza yarigendeye ariko nubwo yigendeye agiye akampaye ubu ndagafite niko ngenda mpinga mutubuto buhoro nane musenge rwarizaho eh ni gucyo gahoro gahoro ese yenda gatoya tukira aho ngaho ku ruhande rumwe munakendeye kumenya uvukana n'abana bange se bo bani bavutse bafite bono bumuga cyangwa niwe wenyine wisanze mu muryango mezi kunguko ubonde umusaza ya mama n'umugore wa kabiri abana bo mugore wa mbere ndumva ari abana batatu abandi nibo umugore wa mbere yamusigiye yego aba abana rero mama byara turabana umunani murabana umunani eh muri abo bana umunani tuvukana rero nta wundi wagize ubumuga usibye ngewe ngenyine yego zo no buryo runaka urumwana wa kangaye mu muryango ugenda ngo twumve uko bimeze aho ngaho ubona kuvuga ngo kuri mama utubyara ndo umwana wa gatatu urumwana wa gatatu byarakuraye kwisanga mu muryango ufite ubumuga wenyine abandi ari bazima byajyaga binantera ipfunwe cyane nkavuga ni kuki ari ngewe byabayeho ngenyine abandi bakaba bazima ubwo rero nyine nanjye niho abariho mpera mvuga nti aba bandi bazima batazansuzugura reka nirwaneho ndebe ukuntu byanze bikunze ubuzima bwagenda nta muntu wigeze untera inkunga kuva namenye ubwenge kugerana n'ubu ngubu yego byose yabi utwo mfite yaba n'utwo nteganya kuzageraho ninjye wirwanaho nta wundi mirumba ntago byakorohiye uruwe nyine umeze gutya mbese wabashije kugira amahirwe yo kujya mu ishuri ese ubuzima bwe mu mikurire yawe bwari ubuhe ubona utandukanye n'abandi bavandimwe bawe nkimara kugera mu myaka igera nko mu icyenda cyangwa we nko mu icyenda ubwo umusaza yaje kuza kuvuga ati uyu mwana akwiye kwiga ashakisha uburyo ki wenda najya mu kigo cy'abafite ubumuga kwigayo biranga ubwo bimaze kwanga anshyira mu ishuri risanzwe by'abana badafite ubumuga iwacu muri karitsiye ubwo rero naho njyayo kubera kunshungera kw'abana ndetse no kuba barimo baravugaga bati uyu mwana kumwigisha biratugora nza kuza kurubirangira mvuze nti nimureke mbivemo nishakire ubuzima busanzwe sinzaba ingegera kuba ingegera nzabyirinda ko nta icyo byangezaho ndavuga nti mureke njye mu buzima busanzwe kwiga ndi kuba ntabishobora abarimo niba kunyigisha bibagoye nabishobora nte kandi bibagoye ubwo noneho rero mpitamo kubivamo ababyeyi baranyemerera n'ubuyobozi ntibwankurikirana kuko bwabonaga ko ari ikibazo koko nuko hasigaye nza mu buzima busanzwe gutyo nshakisha ukuntu na suniko ubuzima yego urumva rero ubuza amahirwe yo kwiga se hari ikintu baba barabashije kumenya uri mu ishuri kugenda nko kuba babasha kwenda wakwandika n'iki yari ibyo nabo ngerageza gukora gutyo hari ikindi kintu abashije kuba wamenya ikintu numvaga kiri gushaka kunzamo ni ugufata mu mutwe gufata mu mutwe ibyo byabaga nk'ibishaka kunzamo ko numvaga byatangiye pe ariko kubera ko abarezi bananiwe ubwo ndavuga nti nta kundi byagenda ndavuga nti nzakoresha ubundi bwenge bwo kwibeshaho ubw'ishuri ubwo burananiye ubwo mu ishuri burakunaniye ugarutse mu buzima bwo hanze rero ariko byanga byemera nta kintu uri kubasha kuba wakora bitewe n'izo ngingo z'amaboko zitari ufite ubuzo hanze ho watangiye gukoresha ubwe byo kugira ngo wenda nk'umwana muto yananiwe kwiga utangire kwishakishiriza uko ejo ubuzima buzaba bumeze kuvuga atena n'ababyeyi mu rugo bari kugenda basa nk'aho bakura naraje ndicara nyine ubwo ngubwo mu gace k'iwacu bahinzi ni abahinzi cyane bakunze guhinga inyanya kuva kera ubwo ngero nkimara guhagarika ishuri naraje nkajya njya mpatana wenda imirimo y'abantu b'abakire nkabamururira inyoni mu nyanya bakampemba amafaranga nk'ibihumbi bitanu ku kwezi bitandatu birindwi ubwo noneho nkitangira ku kazi namazemo nk'imyaka wenda igera nko muri ine cyangwa nko muri ine gutyo amafaranga nkorera mbona ntacyo angeza amarira
Ugakoreraga nkanga yese ubungubwe. Yakoreraga amafaranga wenda nka 5 6 mu kwezi. Mu kwezi. Uhinga se moya. Ubwo namururiraga abandi bahingaga inyoni mu myaka yabo. Yego. Nza kuza kura ndavuga nti ibi ntacyo bizangezaho kandi naravuze yuko ngomba kwishakira ubuzima bugomba kunzamura. Yego. Ubwo nibwo rero naje kuza gukorera mu boss wa nyuma. Agerageza kuba yampemba 14,000 z'amanyarwanda. Eh, ukoreye cyo ngubwo. Ubwo na matarasi abiri y'inyanya namwamururaga minyoni. Ampemba 14,000 imwe 7 n'indi 7. Ubwo ndataha nguramo intama y'7,000 ikarengeza ari zihendutse. Maze kuguramo intama y'7,000 ndagerageza njya mu gishanga cy'inkuka ndongera nkodesha akarima k'7,000 nanone. Ubwo noneho maze kugakodesha abakozi nakoreshejemo kugira bakampingire nibishoro byose nakoreshejemo kugira ngo tunyanya mpinzemo tube twakwera. Naragendaga nkakorera nka 500 hariya mu turimo nshoboye, hari nkakorera nk'igihumbi hariya mu turimo nshoboye. Nuko rero hasigaye niba bampaye igihumbi hari nkaguriroboye y'umuti wa detani, hari nkashaka umuntu nkamwinginga nti genda unterere kuko ntaho nashobora guheka ipombo. Ipombo ntwara igare buhoro ariko nta gipombo najya kuyeka ko niyo nana yiheka. Ntago umukono wayo nawufata ngo mpike. Ntago byashoboka kuko ugenda upompa. Ntago byakunda. Ubwo rero nashakaga umuntu nkamwinginga nti rwose mbabarira wenda byaba ari nibishoboka nkamuha nka 200 nze kuza kunywa akantu mbaye nyafite. Ubwo noneho akahinda kabinkorera nkabona gahunda zigenze neza. Ubwo nkomeza kugenda nsini ku buzima gucyo buhoro buhoro. Buhoro buhoro. Eh. Urumva hari abandi bantu bavuka no mugo gasanga yenda bahisemo kujya mu muhanda kugira ngo babashe kuba babona uko babaho bagahitamo inzara yo kujya gusabiriza, niko ndaza kubivuga. Bite nuko avuga ati mfite ingingo ntari ingingo zimwe ntafite, abantu wenda baraza kungirira imwe baraza kuba ko abona ntacyo nshoboye, ariko wowe uhitamo kuyoboka umuco basanze w'ubuhinzi. Wowe kuki wahisemo iyo nzira ukanga kujya yenda ku muhanda kwanda vura muri ubwo buryo gatamo vuga ati nzarwana bike mfite ariko mbashe kubaho. Ikintu cyatumye rero mfata uwo mwanzuro njyewe najyaga mba ndi mu rugo nkajya kumva nkumva hari abasaza bajyaga basaba ndetse n'abandi bantu bakiri bato bagasaba mu isoko iwacu kandi ubona nta ari bazima mbona bafite basa naho ari n'abazima pe. Aho mbona ari njyewe ufite ikibazo. Noneho ikibazo cyazagamo rero nk'iyo umuntu yagemuraga nk'ibijumba mu isoko. Numvaga ko abo bantu basaba ngo yagendaga ku gatebo akavanaho ikijumba. Urabona niba uvanyeho ikijumba kimwe agatebo karacagase karapfuye ntago kacyuzuye. Ubwo rero abantu bajyanaga ibijumba mu isoko bazaga bavuma ba bandi basaba. Ati umusabirizi yaje ankurira ibijumba 2 ku gatebo. Ati none agatebo kanjye nari nzi ko baramo 1,000 bampaye 700. Ati rero nkumva mbese muri make ntibari kubavuga neza abantu basabiriza. Nanjye ndareba ndavuga nti niba ngiye kugenda nkajya gusabiriza bakajya bigo bamvuga gutya n'ubundi nzakura ndinde nsaza bavuga bati wa mwana wa runaka yarazaga akadukurira ibintu ku byo twajyanye mu isoko. Ubwo ndanavuga ibyanze kunze ngomba kwihesha agaciro. Sinsuzugurike. Sinsebye n'umuryango. Ndetse buriya ahubwo ku buryo niwacu ibyo nagerageje kuba nakora byose byagiye bibatungura kuko nta kintu najyaga gukora ngo nkibwire iwacu. Bajyaga kubona akabona nagikoze ntawe nateguzaga ngo ndakora ibi ngibi ngo cyangwa se ngo nimumfasha. Nta muntu n'umwe wigeze amfasha ibintu byose nagiye nkora ndetse n'ibyo ntekereza kuzakora. Ntawe numva ngo nzagenda ngo mbwire uyu nguyu ngo mfashe. Ubwo ni njye ugomba kwishakamo igisubizo. Kiryo ukimara. Kereka wenda ahubwo nanone hari nk'umuntu wareba nk'ubuzima mba mbayemo akaba yagira nk'imu akavuga ati reka uyu mwana mushyigikire gutya. Ibyo ngibyo nibyo numva byashoboka ariko ntagiye kumubwira ngo nshyigikira wakabyibwiriza. Yego. Urumva ntabwo byoroshye cyane kandi yenda ku myaka ufite ngire ngo naho watubwiye wowe waturutse icyo gihe utangira kwirwanaho. Hari imyaka umuntu agira amabyanga byemera akavuga ati ngomba kuva mu rugo rwa data na mama nanjye nkajya gushaka urwanjye. Icyo gihe cyari cyakugeraho. Icyo gihe cyarageze. Nagerageje kuba nakwigwanaho muri uko kwigwanaho kose. Yego. Yageze kuba nabona akazu.
Wowe ubwawe. Eh. Uri yubakira gutya. Kare karinganiye. Abantu bishoboye iyo bagiye kubaka baza ku murenge bagatanga mukabaha ibyangombwa bagatanga amafaranga. Nti noneho rero wenje kukwaka ubufasha mfasha umpwe uburenganzira bwo kuba nakwirwanaho nibakira kazumbamo. Ngo naje kuza kukubaka nyine nirwanaho. Maze kwirwana kukubaka nkamaramo imyaka igera nko muri ngahe nkarimo gutyo nibanamo. Kuko buriya nanone kugira ngo ube wavuga ngo urajya uva mu mudugudu umwe uwuraramo ujye kurya mu wundi harimo intera ndende hafi kilometero biragoranye. Byari bikugoye. Byari bingoye ubwo ngubwo nyine naraje nagiye nicara muri ako kazi kanjye nkomeza kujya nishakira ikintu nga buhoro. Ubwo noneho rero mbonye ko kukishakira njyenyine bimaze kungora. Nibwo naje kuza kubona undi mwana w'umukobwa nyine ufite ikibazo cyo kuba nta babyeyi afite ndamubwiye niva twisungane nta kundi byagenda ubu turi kumwe ariko nawe nta bushobozi bufatika afite twese ni ukwirwanaho kuyo turi ko twasunika iminsi abakobwa se yenda kese bakunze kuvuga ati ntabwo biba byoroshye nyine kugira ngo abashe kuyaguhitamo ahanini cyane yenda bitewe n'ukuntu umuntu enda aba ari Bindu sibye nuko ushaka kufite umuga harimo navuga ati nta mafaranga mfite ubushobozi ni buke ya mfite abakobwa barambenze wowe ntabwo wagize ikibazo cyangwa se ngo utinye ko wagenda gusaba umuntu ngo kumwe abantu ubuziraherezo bitewe nuko wavuga gato no muri societe nabagamo najyaga numba mfite ipfunwe bitewe nuko navutse mu muryango ntandukanye nabandi icyo kibazo nakigize uko numvaga ko uwo nabibwira wese atabyemera ubwo nanjye niyo mpamvu Nanze kwipasa muremure ngo nge mubari hejuru yanjye ndagenda ndeba uwababaye nkanjye ndamubwira nta kundi byagenda va twisungane aranyemerera ubu ngo turi kumwe nta kibazo muri kumwe nigeza kugora akubwire ngo yende ibintu byinshi niki cyangwa asanga akubwire ngo nenerere amagambo ngo avurwe byanga byemera wowe ikintu yakubwiye yenda cyagiye kigufasha kigatuma nawe uvuga ati ngomba kubona nawe uzererezo niki Njewe ikintu cyagiye kimfasha nuko ikintu cyamfashije aho dutangiriye kubanira nuko kugeza amaginga ya mu gihe tumaranye ndumva kiri gushika nko mu myaka ingahe nk'itatu ntabwo yigeza ndushye ntabwo yigeza ndushye kireka wenda niba bizaza mu gihe kiri imbere ariko ntabwo yigeza ndushye mbona ko rwose nta kibazo tuzagendana neza nta ribi n'ubu ngubu mva naje nahangaha mu isoko ubu nawe yasigaye mu bindi mu rugo nkasanga byatunganye nta kibazo mufitanye umwana bimeze bite ku bijyanye yenda no mu buryo bwo kwagura umuryango ku ruhande rwanyu uwo mudamu wanjye nubwo wenda twaje kuza guhura gutyo nasanze nawe afite umwana yego ariko aho tubaniye nanjye dufite undi umwe yego bose n'abantu bose nabo ubwo ni ukuvuga ngo bose babaye abanjye nta kundi niko bimeze ni ukwirwanaho nabo mbarwanaho dufatikanye tugenda ku bindi bibazo biteye amatsiko cyane cyane uvuze ko ufata intoryi wejeje cyangwa se ibindi bintu runaka gutyo ugapakira ku igare ukaritwara igare yenda usibye nawe n'abandi banafite ingingo zinakomeye gusunika igare ripakiye birabagora wowe ubigenza gute ubundi buriya akazamu wenda k'intoryi nshobora kugaterwa hasi nk'agashyitereka ku igare ni uko ubu ngubu kadahari bankateretseho mukabibona utero kaba gafite nk'ibiro bingaho ugereranije ngereranije kaba gafite wenda nk'ibiro nka 18 gutyo 20 uragaterura ndagaterura nk'agatereka ku igare ubwo nkareba ukuntu mba nariparitse ku buryo ridashobora kwitura hasi nkacishaho mukaba nkahambira namara guhambira ubwo noneho nasunika napanda nkagenda nuko biterwa n'ahantu ndi ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo ntabwo yabikoroheye ni imirimo isaba ingufu yego ubu ngubu ni igare se ahantu hamanuka umuntu afite amatsiko wenda nk'iyo ugiye kugeza ahantu hamanuka gufata feri se kugira gute byo ubigenza gute gufata feri ubundi iyo ntwara ntafashe feri mba ndi ku igare meze nte gutya ubwo njya gufata feri ahangaha ndaharekura nkunama gutya nkazamura namara kuzamura nkongera nkarekura nkakomeza nkagenda bitewe n'ahantu ngeze
ubuse yenda tuvuge stability yahanga mu maboko igare ndu kugera hano mu mihanda y'ibitaka niba ryenda ryinyeganyeza gutya ryinyeganyeza gutya ubwo mu kujya gufata feri ntubufite risk yuko ushora kubakora impanuka mu buryo butunguranye uko nakora impanuka niko numva ari nkuko nundi wese yayikora ariko gusa nyine nanjye wenda niba umuhanda wuzuye abantu benshi ndigengesera niba ndi kubisikana n'ibindi binyabiziga cyangwa se nandi magare gutyo ngerageza nanga kujya muri ako kavuyo ngerageza kugendera mu buryo ndaba nsa naho ndi ngenyine kugira ngo batankoresha bisita ese ubwo hari abantu runaka yenda mamuturanye babara kubonaga mu bwana cyangwa se nabandi barunaka yenda mamugenda muhura yenda ashaka gukoresha amagambo yo guca intege cyangwa se nandi magambo yenda yumva ashaka gusubiza inyuma ariko kankayima amatwi wowe kayi magambo yenda aza guca intege ariko kagerageza kurwana nayo nayahe mu buryo runaka bwo kugira ngo utere n'akanyabuga abandi banafite umuga bumve ko nabo bashobora guhaguruka bagakora kandi bagatera imbere yewe kuri cyo ngicyo hari abantu benshi bagiye bambwira ngo iyo mba naragiye gusaba ngo mba narakize ngo mba ndi umukire ndareba ndavuga intiburiya rero ubukire bwa mbere ni mu mutwe kabisa ntikubera ko uramutse ugiye gusaba niyo baguha miliyari cumi ariko udafite mu mutwe ntacyo zakumarira ndavuga niraho kugira ngo njye gusaba amafaranga na gutyo ntacyo ari bumarire byatwa nubwo natunga ibihumbi icumi byanjye byanyivuniye bikangirira akamaro neza rwose kuko impamvu bishobora kungira akamaro mu buzima bwanjye sinjye mfata umwanya wo kuvuga ngo ndajya kwicira mu bintu by'ububari ngonwe kubera ko mbona nifitiye n'ubuzima buke mbavuga nti se nituye hasi byagenda bite urabona niba ndamutse nguye umugabo utamwe agacupa ngo bajye bavuga ngo ni ntakigenda ubu niba kwita ko ntakigenda uba wakoze ugomba gusoma agacupa yuko ki udakorera muri uwo murongo w'abo bandi bagenda bivuga gutyo ni ukuvuga ngo wenda binashatse kubaho ndagenda nkakagura nkakazana mu rugo nkicara mu rugo nganira n'abo mu rugo nkakanywera aho ngaho n'uwo mu rugo agasomaho buhoro nuko kagashira nkarekeraho ariko ntagiye kujya kwigwa ntakariza igihe mu kabari ngo ndi kunywa iyo usanga nagendeye muri ibyo ngibyo nkurikije n'ubuzima bugoranye nanyuzemo ntago mba ngeze aho ngeze sahizi ngizi byanga byemera hari abantu batandukanye ubukurikira aba baragiye batuma nawe ugira imbaraga zo kumva ko ugomba gukora bite n'amagambo bakubwiraga cyangwa se n'ibitekerezo runaka byo mvuga ku maradiyo hehe mu buryo runaka wowe izi mbaraga zo kugira umuhate wo gukora nubwo uvuga ati mfite ubundi buryo nanyuzamo yenda nkajya gusaba gutya ariko ukaba hitamo kwikorera ku giti cyawe abo bantu ni bande ibintu byatumye ugira imbaraga zo kwikorera uyu munsi yenda ukavuga ati mfite bikeya ariko ntawe nsaba simbura ari wanjye meze neza abo ikintu cyanteye imbaraga rero ngenda nkura nyine mva mu bwana naje kuza kumenya amakuru y'uko nkimara kuvuka ababyeyi banjye babagira inama yo kunyica ngo ntacyo nzamara nihangane kasa ubwo rero nyine ubwo nanjye naje kureba ndavuga nti byanze bikunze abo bantu bagiraga inama iwacu kuki bahitagamo kubabwira gutyo impamvu yari ihe nyamukuru yari ihari ni uko ngo ntabashaga kuba babona ko ntacyo nzamara nyine nawe urabona umuntu udafite amaboko nanjye sayizi wenda ndamutse ari nk'undi muntu wundi utari njye nshobora kubwira uyu muntu azakora iki ariko ntago navuga ngo nibamwice ariko ngewe icyatumye mbiharanira kuyo nizamure njyahize nirwaneho ntarebye ndavuga ni abantu bagiraga inama ababyeyi banjye gutyo mbereka yuko uko babifataga nkivuka atari ko biri kandi ngomba kugira icyo nimarira n'ababyeyi nkagira icyo mbamarira kuko usibye ubungubu ntari kumwe nabo ubundi mu buzima busanzwe ibintu by'amazi kuko ababyeyi banjye
bagerageje kuba bahabwa inka y'ubudehe ziriya zagira inka urumva ntabwo ari bishoboka ntabwo rwose najyaga ntuma na rimwe muzehe ajya kuvoma amazi yo gushora inka ni njye wajyagayo ndetse n'indi mizigo kubera ko bakundaga guhinga hirya no hino nageragezaga kujya kubatwaza imizigo nshoboye ku igare kuko nabaga mbona ko nta kundi ngomba kubafasha nabo bakabona ko hari icyo nshoboye ese urumva mu by'ukuri wowe hari wari ko wakuze wumva ushaka guharanira yuko hatazagira umuntu n'uyu n'umwe ukubona ubaho utari umuntu ufite icyo umaze mu muryango byanga byemera n'icyo kintu wakuranye mu mutima wawe ubundi ikibazo wenda ubu ngubu kiri kusa naho kintera imbogamizi muri iminsi nuko ari iki cyorezo kiri gucamo ibintu ntibigende neza iyaba atari nkacyo nari mfite gahunda y'uko byanze kunze naharanira gukomeza kwizamura nkazagera aho buri wese yakwibaza ati uyu muntu ni wa wundi cyangwa si wa wundi cyangwa si ariko nyine kubera ibibazo biri kuri iyi si bitoroheye isi yacu ntabwo wenda no gukomeza guhatiriza buhoro buhoro kugira ndebe ko byagenda bikunda nk'abo bantu babwira gutya ababyeyi bawe uyu munsi yenda byanga byemera warabamenye ntawe ariko kubamenya yego ubu ngubu nk'iyo muhuye bavuga iki nyine ubwo ngubwo ngihewe cyo kora nkiri umwana muto najyaga mvuga yuko abo bantu nimara gukura nzakora ikintu kimeze nko kwihorera ariko namaze kugenda nkura nabiganiza ababyeyi nti nyamara nzihorera bakambwira ati ntacyo byakugezaho ati nonihorera nubwo ufite ubumuga ubuyobozi buzagufunga ndareba ndavuga nako se wa mugani koko ibyo bavuze ko ibyo babagiremo inama ko batabikoze kandi noneho nkaba nzi numva neza ko mfite mu mutwe hazima reka nze mbihorere ahubwo njyewe nkuru ko nshoboye ndebe ko mbereke ko hari icyo nshoboye nubwo bavuga ko ntacyo nashobora so rero uyu munsi hari abandi bantu bafite ubumuga uyu munsi bicaye bihebye bigunze bavuga ati ntacyo twashobora bitewe n'uko yenda avuga ati yenda nta maguru mfite nta maboko mfite yenda hari n'izindi ngingo runaka badafite bakumva ko byarangiye ari wowe wababwira iki uyu munsi kugira ngo bagire ikintu kibatera imbaraga uyu munsi bitewe n'uko nawe hari uko wagiye uzamuka ubundi buriya wenda reka mvuge ku bantu basabye bagerageje kuba basabiriza niba hari ukuntu yasabirije akamaro wenda byibura imyaka ibiri cyangwa itatu asabiriza njye numva namugira inama yo kubireka nzemera mvunike ariko noneho nigire ntagiye kwigwa ngora abantu icyo ni kimwe bahagarike ibintu byo kumva ko bagomba gusabiriza bagira icyo bakora kugira ngo babemere bavunike ariko bakore bavunike kuko buriya iyo utavunitse ibitakuvunye ntacyo bikumarira ubundi buriya ikikuvunye nicyo kigira akamaro kubera yuko urareba ukavuga uti niba navunitse nkinjiza amafaranga ibihumbi bibiri ibi bihumbi bibiri ningenda nkabipfusha ubusa bikarangira ejo nzabaho nte ariko ushobora kugira utyo ukavuga uti ndavunitse ninjije ibihumbi bibiri none niba ninjije ibyo bihumbi bibiri rero ngiye kugenda ndyeho 500 icyatanu ushobora no kukiguramo ipaki y'itabi nako yintuza ariko n'itabi baracuruza ntibacuruza isigara ni ugucuruza yaba wenda ridacuruzwa naba nkoze amakosa ariko hari ibindi ushobora kugenda ukaguramo n'ipaki y'ikibiriti ukayicuruza ubundi ngiye nkimenya ubwenge numvise ko hari umugabo w'iwacu bitaga Fasi acuriza mu isoko ikarenge ngo yazamukiye ku mapaki y'itabi ry'isigara ndetse n'ikibiriti ariko ubusahizi afite amangazini ikarenge akazi ubwo rero n'undi uwo ari we wese muri aya mafaranga yasabye muri iyo myaka yamaze asaba numva yakuyemo amubere igishoro akamubere igishoro akazamuka gusaba akabishyira ku ruhande ndetse byaba na ngombwa akazajya abwira abo yasabaga ati rwose namenye ubwenge ayo mwampaye mu myaka yashize hari aho angejeje
wa mugabo ufite ibitekerezo bikomeye cyane yenda usije abone ubuzima bwawe wewe uje utekereza kuvuga ati byanga byemera ntangira icyo ndi guteganya cyangirira umumaro ariko yenda kuvuga ati corona yagiye bizambye sinaye wenyine gusa n'isi yose kuko ntaho itageze kino cyorezo cyaje ari simusiga so rero ku ruhande rwawe uyu munsi uravuga ati niki kintu keneye kugira ngo uvuga ati iki kintu ndamutse nkibonye kagiheraho yishora kubera fondasiyo kugira ngo ubuzima bwanje buhinduke nange ejo nzabe nitwa umugabo mu bandi ndikitegerereza bavuga ati nimuze murebe wa mugabo urwegagezeho ubone ngiyewe ubu guturuka kuri uyu munsi wa none mu muhigo nari mfite numvaga mfite umuhigo w'uko ibihe bigenze neza nubwo harimo iki cyorezo urugo rwanjye narwana no kugira ngo ndukore rusa naho rukomera noneho rwamara gufata imbaraga rukomeye nkareba ukuntu ndetse Imana yanshoboje nashyira kandi kazu gato ya ku ruhande nk'akamabati icumi namara kugatereka iruhande rw'iyombamo nkashakisha ukuntu nabona igishoro wenda niyo cyaba ibihumbi mirongo itanu cyangwa se mirongo itatu nkatangizamo utuntu dushoboka dukeya iwacu ni mu mudugudu haba hagendwa cyane ndetse haratuwe none nkacururizamo utuntu imirimo ivunanye nkasa naho nyigabanya nkayigira mikeya nkajya mfata umwanya wo gucuruza twa tuntu nashoye napanze nyine noneho ubwo ngubwo ndetse n'ubuhinzi nkabukurikirana ubuhinzi bukaba ku ruhande n'ubucuruzi bukaba ku ruhande hagati yabyo ho nkabamo nanjye nkareba hano nahanga urumva n'igitekerezo cyiza cyane twizere ko yenda Imana izagenda igufasha mu buryo runaka ikintu ujya ukunda gusengera ni iki byanga byemera uricara ugafata akanya ugasenga ikintu ujya wicara ugasengera ukavuga ati Imana iki kintu uzakimbe icyo kintu ni iki ikintu mpora nsengera mu buzima ni icyo ngicyo nari mvuze cyo kuba nagera kuri urwo rwego ariko nanone nkahora nsengera urugo rwanjye mvuga inti Imana izamfashe uwo tubana ntazagira uko ahinduka ku buryo twaserera n'ubundi ubuzima nifuza kujyamo ntabwo bwaba bugikomeje ahubwo bwaba busubiye inyuma ahubwo ngiye cyo nawe mpora mbimubwira nkamubwira rwose njye nabayeho mu buzima bungoye kandi nawe ndabizi aho ubayemo gerageza tugendane neza twereke uruhanya niba nagiye ikavuga usigare uhinga niba turi kumwe twese mu rugo dufatikanye turimo tudukore turebe ukuntu twasunika ubuzima mpande ikomeze kubigufashamo rwose uyu munsi senda usibyenda uyu munsi ni cye kintu ubona ubuzima bayemo kimaze kukwigisha kugira ngo dufate n'akanya dusoze kino kiganiro tukureba ukomeza akazi kawe kuko tuba tugusanze mu muhanda ugenda kugira ngo n'akazi kawe gakomeze n'urugendo atekereza ni runini cyane usigaye kugira ngo ugere aho hantu utuye sibyo buno buzima bwawe ikintu bwakugejeje ni iki somo buhora wakuyemo ushobora kubwira undi muntu ati kino kintu nakigiye muri buno buzima bugoranye cyane nanyuzemo namwe kibabera isomo ikintu nigiyemo nuko wenda akantu navuga nabonyemo ko mbese ari kabaye nk'ishuri n'ugufonda ubuzima kumenya uti ndabutangirira ahangaha mbuhe fondasiyo buzamuke bugere ku rwego nifuza kubera ko gufonda ubuzima biragoye iyo urebye impande zose ubona ntaho wahera ubu ndumva mbese icyo kintu cyangoye ndetse cyambere ishuri ku buryo nifuza saha iziko aho maze kusa naho nigeza nta muntu mfashije hatasubira inyuma ahubwo hakomeza imbere kubera ko ubwo nanone hasubiye inyuma byaba ari nk'uko umwana yaba ageze mu mwaka wa kane agasubira mu wa mbere mu kiburamwaka ariko ahubwo noneho nifuza kugira ngo niba ngeze mu wa gatatu ndebe ko narwana no kugira ngo nzarangize siziyemu y'ubuzima urakoze cyane madamu yose uramubwira ngo iki ubungubu ndamubwira ko rwose naganiye namwe kandi ariko nanone bo byakabaye byiza muzaza kudusura tuzabasura nawe mugakorana ikiganiro akababwira ukuntu ubuzima butumereye ndetse kandi nta nubwo natwe twenyine n'abandi bose burabagoye buri muntu ku giti cye buramugoye afite ibibazo arwara nabyo mugabo ni ukuri umudusuhurize kandi twizeye ko iminsi yavuga tuzaba turi kumwe mu rugo tuganira kandi twishimira ko ari ibyagezweho neza rwose ni ukuri ndamusuhuza umusuhuze gusa ujye umubwira ko umukunda
ndabimubwira cyane kuko utigitira urugo gusa ushaka inote no nyumbwira ngo sheri rwose ndabimubwira cyane kuko iyo mba ntabimubwira kubera ko nabimubwiye ubwa mbere n'ikindi gihe cyose ngomba kubimubwira bakundane mu bibino mu bikomeye sawa cyane reka tukushimire cyane mese reka dushimire abantu badukurikiye kino kiganiro dushimire by'umwihariko na leta y'u Rwanda yahaye ijambo abafite ubumuga n'ibintu byari bikomeye cyane mu myaka yashize kirengo ntanubwo ari bembeye kujya hagaragara babafataga nk'ikindi kiremwe umuntu ariko uyu munsi cyo kwa nanone hari akantu mba numva ari nk'ibishoboka nkaba naganira wenda nk'ubuyobozi nkaba nabona nk'umuntu w'umuyobozi wabifashamo tukaganira njya numva ngo ahantu ntuye ngo nyine ngo ibibanza byo mu midugudu dutuyemo ngo bisaba ibyangombwa kandi numvisha agaciro k'amafaranga icyangombwa gihagarara nangahe mu manami wacu njya numva bambwira bavuga yuko ngo icyangombwa ubundi gihagarara 60,000 sahizi rero nta cyangombwa mfite ngiye mba numva mbonye nk'umuyobozi wabimfashamo namusaba yuko icyo cyangombwa nakibona bikaba nk'uburyo bw'ubufasha nta kindi kiguzi kindi kintu rutse nawe ukabona uko utura ayo ngayo 60 nanjye aho kugira ngo nyatange ukayahera utangira ubuzima nakomeza kuyifashisha ndukose cyane ujya wizigama se njye nizigama cyane mba mfite agakeya ngenda ntanga ubwo ngubwo rero nuwo mu rugo nawe yaraje asanga nibwo nkigatangira turagafatikanya ubonye icyo gihumbi tukijyanayo ubonye ngahe tukajyanayo kuyo ture ko mwakwisuka mu imbere urakoze cyane bashimire rero nk'uko nabivugaga dushimire leta y'u Rwanda afashije abafite ubumuga dushimire n'abandi bantu bose badukurikira mu buryo runaka niba udukurikiye kumva ari igitekerezo asangiza uyu mugabo ni ngombwa ko wakwandikira muri comment cyangwa se ukaba wakuburyo bwo kumuhamagara kugira ngo yumve icyo nawe yakwiyongeramo akeneye inama zanyerega si byose nukeneye abantu bakugira inama se mu buryo runaka cyane bumvishe bikeye mu bintu bigize ubuzima bwawe nize ko tuzagira amahirwe yo kongera kuganira nawe mu buryo runaka turi kumwe ndetse n'umufasha wawe byaba byiza rero mwese mukomeze kugubwa neza aho muri hatandukanye mudukurikiye ni Impanuro TV mwa muri kumwe n'ubundi twari turi kuganira n'uyu muvandimwe mu buryo twaduhuye n'abagenda Imana ikomeze kubagirira neza mwibuke mukore subscribe ku Impanuro TV ndi ya lepa kwizera kuri kamera tuba turi kumwe na Eric kandi mukomeze kugira ibihe byiza muri hose hatandukanye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.